Reka nongere mbasuhuze, inshuti bakunzi ba MC Rubangukanabigwi. Nk'uko bisanzwe rero murabimenyereye, genda hagati gaturi ku muriro ukaka rutica umugambi bemeje guhiga nkesa. Ndi igikano cy'imfizi, ndi rukwaya rw'inkwaya, ndi rusakara n'inkubito, nyir'ingoma ndicumura ricumbikira abacumbitsi, ndi inyamibwa y'ubufundu ngendanije abo ku ijanja, banyita rudatinya mwene ntabwo barugegana ingoma, ndi umurungu wananiye abanzi. Ubana yari igihumbi babanje ko bisuga imbere, ndakwica nakurashe, ndakegera nkagenda icondo ry'ingabo mu byano, kandi kahirahiye kunyegera nagatereye mwitama, ndavugiriza basigaye inyuma batuye umusore n'igikaka no kutumara, bati naharirwe kuduhabya, maze nanjye ndabahabya koko. Burya ndakandagira isigatigita ubwatsi nkurikiraga kuko umutima akagira ngo agiye kurigita. Abo twabyirukanye bakunze kuvuga ko intambwe zanjye ari iz'ubukaka, ubukwere mubona narabubyirukanye ntabwo ari ayo nigize ubu ngubu. Ninjye Kubana Pacifique wa Nsengimana wa Ruberandinda rwa Rwatambuga, iwacu ni mu bufundu mu mfura zifungura, ubundi harya impyisi n'ibisamagwe, maze ndamutswa Rubangukanabigwi mwokagira Imana n'u Rwanda mwe. Nizere ko rero mumeze neza, nizere ko aho muherereye hose hose Imana gihanga gihango umuremyi w'ijuru akomeje kubabuza amage n'amacwa. Nizere ko mumeze neza, ni Rubangukanabigwi wanyu. Reka ngusabe rero niba utarakora subscribe ukagira Imana we, ni icyo gihe, niwo mwanya mwiza wo kugira ngo ushyigikire MC Rubangukanabigwi, kugira ngo ufashe MC Rubangukanabigwi kugira ngo buri kimwe cyose kigende neza. Ni wowe wo gushyigikira MC Rubangukanabigwi. Nyaboneka rero nicyo gihe kugira ngo twizihirwe, kora subscribe, ukoreshe ndetse na comment. Naje rero tutarebagirwa, naje ni bya bihe, ikiganiro ni bya bihe nababwiye ko kenshi tuzagendera ku busabe bwanyu, kenshi tuzagendera ku byifuzo byanyu, uko mubyifuza ubusabe bwanyu bugomba gukurikizwa. Hari umuvandimwe wambwiye ati Rubangukanabigwi watubwiye byinshi, ati ariko turashaka ko uyu munsi wongera ukagaruka ku myororere y'inyambo hambere. Ati u Rwanda, ati inyambo hambere mu Rwanda bari bafite ubuhanga bwo korora inyambo. Ati ni gute bashoboraga kubikora bakorora izo nka zikabyara izindi? Nanjye ndangije ndavuga nti Rubangukanabigwi si ntabwo ndi buhembye amakuza, ntireka nze mwereke, ndaje tubigarukeho nubwo mu hari ikiganiro byigeze kuzamo, nariko reka nze noneho tubizane muri bya bihe. Ego reka tubizane muri bya bihe. Muti babigenzaga gute rero? Abanyarwanda buriya bari abahanga, niyo mpamvu mu minsi yashize muri bya bihe twarebye imitegekere y'inyambo, tureba bari abayobozi uko bagendaga bakurikirana. Uyu munsi rero reka turebe noneho bari abayobozi ni iki bakoraga kugira ngo inyambo ivuke yitwa inyambo. Inyambo rero kugira ngo izavuke yitwa inyambo ni uko bafataga inka bita inkuku bakayibanguriza ku mfizi y'inyambo, icyo gihe bikabyara bikibaruka. Bafataga inkuku bakayibyara bakayibanguriza ku mfizi y'inyambo bikabyara nibyo cyane, arakoze cyane. Aha reka tugende no twagiye. Bagafata rero imfizi y'inyambo ikabangurira inka y'inkuku bikabyara inkerakibumbiro. Mumbabarire. Niba wibuka neza, hari igisigo nagize nti: "Buriya ubwiza bw'u Rwanda bwari bwihariye umuco wo korora inyambo, babanguriza imfizi n'inyambo, imfizi y'inyambo, inkuku n'inyambo, bikabyara ibigarama, bagafata ibigarama bakabibanguriza ku mfizi y'inyambo, bikibaruka inkerakibumbiro, inkerakibumbiro bakayibanguriza ku nyambo, bikibaruka imirizo, imirizo bakayibanguriza ku nyambo, bikibaruka ingegene, ingegene ari nayo nyambo yuzuye." Iyo bafataga imfizi y'inkuku bakayibanguriza ku nyambo, bikabyara ibigarama, bagafata ibigarama bakayibanguriza ku mfizi y'inyambo, bikabyara inkerakibumbiro, inkerakibumbiro bakazibanguriza ku nyambo, bikabyara imirizo, imirizo ku nyambo bakayibanguriza ku mfizi y'inyambo, nanone bikabyara inyambo yuzuye nyine, bikabyara ingegene, ikaba ari inyambo yuzuye. Ariko hari n'ubundi buryo bworoshye, inzira ntoya bafataga, bagafata inka ingegene bakayibanguriza ku nkuku, bikabyara inyambo yuzuye, ariyo nzira ngufi. Murakoze cyane rero kwiga, murakoze cyane kumenya byinshi ku myororere y'inyambo. Ngende MC Rubanguka nabigwi nk'ibisanzwe, ni agati gaturi ku muruga karutica umugambi wemeje guhiga mwese ndi igikanu cy'imfizi. Kora like, ukore subscribe, share ndetse na comment. Ikiganiro ni bya bihe, mbakunda kubi.